Mwaramutse neza mwese. Minisitiri w'Intebe, abaminisitiri muri hano, Minisitiri wa Local Government na Minisitiri y'ibijyanye n'ubumwe n'abandi ba minisitiri bari hano mwatumiwe, ariko by'umwihariko mwebwe mwaduhurije hano. Ntabwo nshaka kwirirwa njya muri za disikuru, ndagira ngo tujye mu buryo bw'ibiganiro bituganisha ku bikorwa kurusha amagambo gusa. Mpereye ku kiduhurije hano mwese uko muri hano n'amahugurwa mwahawe, ibiganiro byose mwagize bijyanye n'inshingano zanyu mufitiye igihugu ndetse n'inshingano twese duhuriraho nk'abanyagihugu cyangwa se abakorera mu nzego zitandukanye. Ndibwira ko aha ariho twakwibanda twareba uko twakomeza imbere. Icya mbere, mu mahugurwa mwagize, igihe cyose mwamaze aho mwari muri hamwe muri aya mahugurwa, ndizera ko icya mbere mukwiriye kuba mwarahereye ku nshingano mufite mukabanza mukazumva. Hari ubwo tubitwara nk'aho dufite inshingano, ubwo buri wese arazumva tukumva ko duhita dukora ibyo twumva dukwiriye gukora, ariko byageraho wajya gusuzuma icyavuye mu bikorwa cyangwa se niba n'ibikorwa byarabaye, rimwe na rimwe ukibaza utari ko aho na mbere hose ubundi inshingano dufite turazumva cyangwa tuzumva kimwe. Ibyo ubibona iyo habonetse umwanya wo gusuzuma ibikorwa cyangwa se ibyavuye mu bikorwa, niho utangira kwibaza utari ku bundi ahari twese twumva ibyo dukwiriye kuba dukora cyangwa se tubyumva kimwe. Icyo nshaka kuvuga ni iki rero, ni ukuvuga ngo mu mahugurwa muvuyemo, mu biganiro mwagize, aho niho ho kubanza kwitondera, niho umuntu ahera. Noneho wamara gusuzuma wumvise neza inshingano, igikurikiraho ni ukuvuga ngo ariko iyi nshingano nyuzuza nte? Kandi ukanibuka ko atari wowe wenyine, ahubwo nk'uko muri hano no muri iki cyumba mwavuze ko muri 2,000 bisaga, buri wese afite inshingano mu mwanya arimo no ku giti cye nk'umuntu ubwe, ariko inshingano nkuru kugira ngo ndetse igihugu kigeraho gishaka cyangwa ibyo gishaka kugeraho, ni uko za mbaraga zose z'abantu 2,000 n'imisago 2 n'umusago biba byakoreye hamwe
nibwo igihugu cyunguka. Naho muri bya 2,000 bisaga, buri umwe iyo yumva inshingano ye uko ashaka kubyumva akabiganisha aho ashaka, n'undi akabyumva ukundi bitandukanye nawe akaganisha aho ashaka, ubwo twaganishije ahantu hatandukanye harenze 2,000. ubwo se havamo iki noneho? Mwibwira ko havamo iki iyo byagenze gutyo? Mu Kinyarwanda ntabwo muzi ibyo bavuga gusenyera umugozi umwe? Gusenyera umugozi umwe nicyo bivuze. Nibwo ibikorwa bigaragara. Ibyo rero niba mwarabisuzumye, ndashaka ko tuza kubiganira birenze. Uko gusenyera umugozi umwe hari uko bikorwa. Mwarabisuzumye, mwasanze twese dusenyera umugozi umwe, mwasanze uko bikorwa ariko bikorwa, mwavuye hariya hari ibyo mwavuze mwiyemeje badusomeye, nibyo ariko byabaye ibya rusange, byashyizwe muri rusange gusa, ntabwo byagiye bifata ku ngingo uko ukwiye kuba bimeze. Mwavuze igitekerezo, mwavuze icyemezo, biba rusange, ariko uko icyo cyemezo n'ibyo bitekerezo bizagerwaho, aho niho haba ihurizo, niho haba ihurizo mukwiye kuba mukemura. Reka tujye mu bintu bifatika. Aho muba muri, ku rwego muriho mukoreraho, urwego rw'akagari, iyo hari abana bavuye mu mashuri, bataye amashuri, bagahinduka inzererezi, nabyo biri mu nshingano mwagombaga kuzuza, kugwiza umubare w'inzererezi kuri ako kagari. Biri mu nshingano mufite. Uzasubira inyuma ubwire abantu uti jyewe mfite inzererezi zingana zitya, umubare uko uzamuka aba ariko wujuje inshingano wari ufite. Kugira ngo umubare w'inzererezi se wiyongere cyangwa uzamuke, haba habaye iki? Haba habaye iki cyangwa haba hatakozwe iki? Icyo gihe ukibazwa ninde rero? Ibyo mwarabisuzumye? Mwarabisuzumye? Haba habaye iki rero? Cyangwa ikiba kitakozwe cyagomba gukorwa ni iki? Nyuma yaho ikigiye gukorwa muvuye mu mahugurwa nk'aya ngaya,
noneho kibaye iki? icyo utahanye uvuga mu mutima wawe uvuga uti no mu bwenge bwawe uvuga uti icyatumye hagaragara umubare w'inzererezi uguma uzamuka ku kagari njyewe nkoreramo, impamvu yabiteye n'ingiyi, ingamba mfashe cyangwa twafashe kugira ngo umubare ugabanuke cyangwa two kugira inzererezi ni izi ngizi. nabwo ntibigume muri wowe gusa kubera ko wabitekereje, bigomba no kugaragara mu bikorwa, bigomba kugaragara no muri ya mibare. Niya mibare nta handi twabimenyera ko hari icyo wungutse, hari icyo ugiye gukora kitakorwaga cyangwa cyakorwaga nabi, kigiye kugira ibyo gihindura. nta kandi kamaro k'aya mahugurwa cyangwa kanyu kuba hamwe mukigira hamwe ibibazo akaba ariko bikemuka. abana barwaye bwaki, ibyo duhora tuvuga buri munsi, abana bagwingira, bijyanye n'ubuzima bwabo. aho uri urababona, barahari, biterwa n'iki? ubifitemo uruhare ki kubikemura wowe nk'umuyobozi kuri urwego rw'akagari? ukora iki rero? ukora ute? wumvikana ute n'abandi bayobozi, abari aho ukorera cyangwa se abadahari bari n'ahandi ariko mukwiye kuba muzuzanya, n'abakorera mu nzego z'ubuzima kuzamuka ndetse bikagera hejuru kuri minisiteri. mukora mute? mukorana mute? birahari ntibihari? ibyo binyuze uruhande ntubyumve, ntubivuge, ntubikemure, ibyo nabyita guta igihe. mwataye igihe, twese tuba twataye igihe cyacu. nanjye waje hano kuganira namwe mba nataye igihe cyanjye, kuko ibyo nibyo bibazo duhanganye nabyo ku nzego izo arizo zose kugira ngo dukemure. nicyo tubereye mu nzego turimo, tutabikora nta kindi twaba tumaze. ndetse ushatse wanasezera mu rwego urimo ukajya kwikorera ibyawe bindi, haba hano haba ahandi, ukamenya ngo ntabwo hari ntacyo tuzakubaza. abahinzi, aborozi, abacuruza ibyo bicururiza, ubifitemo uruhare ki kugira ngo bikorwe uko bishoboka, uko bikwiye, ari ababirimo bunguke, bibagirira akamaro, nabyo urabishinzwe.
bigenda bite? Bigenda bite? Mukorana mute hagati yanyu? Mukorana mute inzego zitandukanye? Ubifitemo uruhare ki? Na bya bindi mwavugaga byo birumvikana, murifuza ko umubare wakwiyongera ku kagari, ushinzwe ibikorwa n'ibyo. Umubare wiyongere, gukora iki? Murakora iki? Ushobora kongera umubare gusa ariko ntiwongere ibikorwa, birashoboka. Ushobora kuva kuri 3 mukaba 5, twongereye umubare w'abakorera ku kagari mwebwe ku rwego rwanyu. Ariko uko kongera umubare biragaragara ko hongereye iki kijyanye na kwa kongera wa mubare, cyangwa se twongereye umubare gusa? Hari ukongera umushahara, nibyo abantu bakwiriye mu bushobozi bwacu, iyo twabishoboye, bakwiriye guhembwa neza. Ariko guhembwa neza kugomba kujyana n'imikorere myiza n'umusaruro, nabyo bigomba gupimwa bikagaragara. Umubare w'abantu wariyongereye, icyo twavanyemo. Umushahara aho ubonekeye wariyongeye, dore icyavuyemo. Niko bikwiriye kubarwa, nta kundi. Ntabwo wakongera umubare ngo wongere umushahara ariko ibikorwa n'ibibivamo bikomeza ari bya bindi. Ibyo nabyo ni uguta igihe. Ariko ikibabaje ni uko ibyo twari dukwiye kuba tugeraho, dushobora no kugeraho, bitagerwaho, atari ukubera ko abantu batazi ibyo bakwiriye kuba bakora. Nabyo bibaho. Abantu bashobora kutagera, dushobora kutagera ku byo dukwiriye kuba tugeraho bitewe n'ibikorwa twakoze, kubera ko habuze ubushobozi. Hari n'ubushobozi wenda buke bw'imyumvire cyangwa se bw'uburyo dukoresha butugeza kuri ibyo ngibyo. Birashoboka. Ariko icyo mvuga ni igihe abantu bafite n'ubushobozi ntibabukoreshe ku bintu bizima bituganisha aho dukwiriye kuba tujya, ubushobozi bakabushyira iruhande, bakigira mu bindi bibareba gusa, ndetse bakangiza bazi ngo barangiza. Ariko bangiza mu nyungu zabo. Urangiriza igihugu, urangiriza abandi, ariko wowe urabivanamo inyungu. Bikunze kubaho kenshi. Namwe mbwira ko muri hano ko mungana, ndabizi ko mubizi ko bitubamo, ko bibabamo. Rwose birashoboka ko umuntu yakora ikintu kitajyanye n'icyo yagombaga gukora,
cyangwa atageze ku cyo agomba kugeraho mu byo ashinzwe, kubera ko hari ahantu yagize intege nke z'imyumvire mike, by'ubushobozi buke bwagombaga kumufasha kubigeraho. Ibyo ndabizi, ntabwo nabyirengagije. Ariko iyo abantu bashaka kugera ku ntego, ibyo ntabwo ari byo bijya imbere, ntabwo ari byo abantu bakoreraho. Iyo abantu bashaka kujya imbere nk'igihugu cyacu ko twifuza, bashyiraho umutima ku cyo bakora, bashyira umutima ku cyo bakora, ndetse ahenshi bakagira icyo bigomwa, bakihangana, banaganisha kuvuga ngo icyo tudafite ubu nacyo turagikorera kugira ngo tukigereho. Kwihangana ni ukutugeza aho ngaho, ntabwo kwihangana ari uguheba, ari ukwiheba, ntabwo ari byo. Ibi kandi mbabwira, ntabwo mbibabwira gusa ku rwego rwanyu rw'ubuyobozi muriho, ndabivuga ngira ngo n'abandi bayobozi bo mu zindi nzego ndetse ziruta izanyu nabo babyumve, kuko ntabwo ari ikibazo mwihariye, ni ikibazo rusange twese duhuriyeho. Icyo kibazo cy'imikorere, cy'imitekerereze gikwiriye kuba gifite aho kitugeza, akenshi tukabusanya nabyo, haba ari byo tugenderaho. Ntabwo ari mwe gusa, ni igihugu cyose, n'abaminisitiri bari hano ndagira ngo babyumve, n'abandi bayobozi. Ni ikibazo rusange, ariko ni ikibazo rusange gishobora gukemurwa n'uwo ari we wese, ndetse ku rwego rwanyu. Ushobora no gukemura, gufasha, cyangwa se gufasha gukemura ikibazo kiri ku rundi rwego kikurenze. Uti nafasha nte? Uko wafasha, watekereje, wabyumvise ko ibyo biri mu nshingano z'abayobozi, urakivuga, mufite aho muvugira, mufite aho mubwira, ndetse mujye mubivuga. Niyo waba wibwira uti uwo mbwira ntabwo yumva, muranyumva, mujye mubivuga. Niyo mwibwira ko uwo mubwira atumva, uzi impamvu yabyo? Nibura wivaneho icyo cyaha cy'uko wabonye ikibi, cy'uko wabonye ikidakorwa gishoboka, ntukivuge, kuko ubwo buri mu cyaha nawe, ubu uri mu cyaha nk'uwo wakibonanye agikora igihe utakivuze. Wowe witandukanye n'icyo ngicyo, uvuga uti nabivuze ku rwego rwanjye, ubushobozi mfite bugarukiye aha, ariko nabivuze.
ubwo uba wujuje inshingano yawe. iyo ucecetse uba uri nka wa wundi ukora cya cyaha. mu byo ushoboye, mu byo uzakora ushoboye, ujye wongeraho ko ushoboye kwerekana ikibazo n'ubwo mu rwego rwawe wowe udashoboye kugikemura. ubwo mu by'ukuri uba wafashije intambwe ya mbere yo kugikemura. imikorere ni ngombwa, n'imikoranire ni ngombwa. dufite ikibazo hashize igihe kinini. buri uko mvuganye namwe, nk'uko mvugana namwe, niyo mvuganye n'abandi, niyo aho ariho hose, ikibazo cy'abantu kudakorana, kutavugana, niyo bakorera mu cyumba kimwe, niyo bakorera mu nzu imwe, niyo bakora ibiri mu nshingano imwe, kare nahoze nganira na Prime Minister amubwira, mubaza niko ubu iki kibazo kizaherera he, tuzagikemura ariko bigenze bite. namubajije ba minisitiri bari hano baje mu nama, barabambwira nko muri minisiteri irimo abaminisitiri babiri, hari abo tugira Minister of State, murabizi. baza minisitiri imwe, abaminisitiri bombi barahari muri iyo minisiteri, baje bari mu nama, barambwira ngo ngo haje umwe. ndababwira undi yabujijwe n'iki? ubwo bambwiraga ko hari akandi kazi yagiyemo. ndabyumva, akandi kazi karahari, ariko iki cyatumaga mbibaza, kuko nzi ikibazo rwose abantu banze gukemura, keretse uwaba bagira tese, mbese ntabwo mbizi, ariko tuzabishaka uko tubagira byanze bikunze. ikibazo aho kiri, ntibavugana n'abo babiri, abantu babiri gusa. ari benshi kuvugana, ari benshi wenda bifite uko bigoranye, ariko abantu babiri bashinzwe akazi kamwe ntibavugane, ni ikibazo, ntabwo byoroshye. ndamubwira ngewe icyo mbikubariza, icyo mbibariza, icyo mbivugira, ubwo minisitiri waje n'ibyo twavugiye hano ndetse n'ibyarebaga iyo minisiteri barimo bombi ari babiri basangiye, uwaje niyo wabyumvise gusa, ntazigera biganira na mugenzi we. ntabwo ari ugusetsa, niko bimeze, ntabwo ari ugusetsa gusa. ndamubwira icyo mbibarije ni icyo ngicyo. ubu ni ukugira ngo, ndabizi ko uwaje n'utaje ntabwo bazagira ubwo baganira ikibazo cyavuzwe muri iyi nama kireba minisiteri barimo bombi bayobora. n'uwo wundi najya mu yindi nama, uwo wundi atagiyemo ntazagaruka ngo babiganire ishwe.
murumva icyo nshaka kuvuga. Ariko nkanibaza, ariko ikibazo kibiki? Kandi ntabwo ari ikibazo kitigeze kiganirwa, biraganirwa buri munsi. Ku buryo ikibazo kiganirwa, hashira amezi, cyagaruka ukabaza uwo minisitiri wundi utari uhari, cyaravuzwe kireba minisiteri ye, ukamubaza uti kanaka ntabwo wibuka kiriya kibazo cyarebaga minisiteri yanyu mwaragikemuye? Ati sinari impari. Nicyo gisubizo, ntiyari ahari. So agomba kuba ahari kugira ngo acyumve, kubera ko nta communication, kubera ko atari ahari ntabwo akizi, ntabwo yacyumvise. Ibyo icyo bitwangiriza ntabwo kigira uko kingana, icyo byangiza. Akantu gato nkako kuvuga ngo nari mu nama, ikibazo cyavutse, abantu babajije ikibazo kireba minisiteri runaka, nasubiyeyo nakiganiriye, usibye na minisitiri mugenzi wanjye, nakiganiriye n'abandi dukorana, niyo yaho hatari minisitiri wundi wa kabiri, abandi muri minisiteri, kuvuga ariko muzi ko ejo bundi turi aha ngaha abantu bazanye ikibazo kitureba tutuzuza, kandi twari dukwiye kuba tugikemura. Ashwe. Niyo mpamvu rero mu mikorere n'ibikorwa bivamo bigaragara, niyo mpamvu duhora turi mu bibazo, dufite ikibazo kinini cyishyira mu bikorwa ibyemezo, politiki tuba twarafashe, policies tuba twarafashe. Ni ikibazo kinini cyane, kubera ko bihora ukabisubiramo kabiri gatatu kane, ikibazo mutubabarire tugiye kubikora, mutubabarire tugiye, byabaye nk'indirimbo, mutubabarire tugiye kubikora, yabaye indirimbo. Kavuga uti ntabwo ari byo mvuga, kubikora mukwiye kubikora, mugiye kubikora, ni byiza kubisezeranya. Ikibazo cyari mwabujijwe n'iki kubikora cyagiye, ahubwo mwari mukwiye kuba mubikora, nicyo ukwiriye gusubiza. Ariko nta gisubizo afite, ariko mu by'ukuri njye nagisubiza aho kiba byaturutse, ni aho ngaho. Kuvuga ngo bicaye hano mwavuze ibibazo, mwagiye ntawakurikiranye, nta n'uwavuganye n'undi. None se ubwo bizakorwa bite? Niba nta n'uwakurikiranye, niba nta wavuganye n'undi, niba bizakorwa bite? Ariko mukemera, abantu bose bakemera, bigahora ari uko bimeze buri gihe cyose, ndetse bikazavamo n'aho mutangira kubeshya. Kenshi murabeshya, bya bindi mwita ni ugushushanya, gutekinika, gushushanya, mugatangira gutekinika, mutangira kubaka ikintu kikuvana mu isoni uwo mwanya gusa. Ariko byapfuye byapfuye. Erega bipfa gusa, ibipfa ntabwo ari ibikorwa gusa, mwica n'abantu.
n'abantu barapfa, n'abantu batakaza ubuzima kubera uburangare, kubera kwibagirwa, kubera ko umwe atakoranye n'undi, atavuganye n'undi, umuntu agapfa. Bizinesi zigapfa, ibintu byose bigapfa kubera ko hari ikintu kimwe gusa utakoze. Ntiwakurikiranye we ngo ukore ibyo wari ukwiye kuba ukora, nta n'ubwo wafatanije n'undi, wavuganye n'undi uko mukwiye kuba mwuzuzanya kugira ngo ibikorwa bikorwe. Abantu bagapfa. Ahagombaga gushyira urugomero rw'amazi, ejo imvura zikagwa nyinshi, amazi akaza agahitana abantu. None se ubwo se wowe ubishe? Hagombaga kugira urugomero, uburyo burahari, wagombaga kuba waruzanyije n'undi muntu kugira ngo nawe akore ibyo akora, nawe ukore ibyo ukora, mwuzuzanye bikagira ibikorwa bibuza. Ariko kubera ko mutabikoze, mwigiriye mu bindi bibareba, amazi araje ahitanye imiryango, birabishe. Nimwe muba mukwiye kuba mubibazwa ko ari mwe mwabishe. Ni wowe uba wishe abantu. Uragiye mwubatse inyubako izo ari zo zose, mwubatse amashuri, amavuriro, muratekenitse, ejo inkuta z'inyubako zigeze zitya ziraguye, zishe abantu kubera ko watekenitse, buri wese yari afite icyo akora ashaka kuvanamo, abantu barapfuye. Kuki atari wowe ubabazwa ko ari wowe wabishe? Kuki utababaza ko wabishe, utababazwa? Ibyo mvuga ariko murabizi, murabyumva, cyangwa ni amakuru gusa njyewe mvuga? Ibyo mvuga byabashobeye ntabwo mubizi, ntimubyumva. Murabizi. Ndashaka kumva ko kumenya, niba mutabizi mumbwire ngo ibyo ngibyo ni ibintu bagomba kuba barakubeshye bitatubamo. Nibyo si byo. Tubane nabyo se, twibanire nabyo, abapfa bapfa bapfe, ababyungukiramo babyungukiremo, twibere dutyo. Niko bikwiriye kuba bimeze. Kuki tutabihagarika rero? Kuki tutabihagarika? Hanyuma kuki tutakora uko dukwiye kuba dukora ngo dutere intambwe, twihute mu majyambere, tugere aho dukwiye kuba tugera mu nyungu zacu twese za rusange? Ni iki gikwiriye kuba kitubuza? Munsobanurire. Rwose ndabivuga, uri hano, twese twahuriye hano, ntabwo ari uguhura gusa ngo twizihirwe, turirimbe, tugire dutya. Ibyo bikwiriye kuba kuririmba, kunezerwa, kugira ibyo ni byiza, ntawe utabishaka. Ariko iyo byageze ku kazi, iyo byageze ku nyungu za buri muntu wese, ya buri munyarwanda, z'igihugu, bigenda gute? Intego dukwiriye kuba tugeraho, tuzigeraho dute? Kuki
tutazigeraho. Minister wa infrastructure, ibintu bamaze iminsi bambwira by'amazu, inkuta zigwa, ibintu byera bitebuka bishica abantu, biterwa n'iki? Bibwira ko ari iki? Hari n'ibyavuba by'amazu mwubakiye abantu, yarakwiye kuba yarwaho abantu bakagenda bakayamurika ngo twubatse amazu y'abantu bakwiriye kuba babamo, yarangiza akabagwa hejuru. Haba habaye iki? Biriho cyangwa ntibiriho? Urabizi, hari ibyuzi ibyavuba ibene cyangwa ntabyo? Hari biherutse kuba nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mbwira muri make amateka yabyo, impamvu bibona kubereye. Ni umudugudu wa Kinyinya bita umudugudu bakunda kwita umudugudu w'urukumbuzi, awubatswe mu 2015, wubakwa n'umuntu bita Sabimana Jean bakunda kwita Dubai. Umudugudu ngira ngo hashize mu cyumweru gishize kuwa 4 cyangwa kuwa 3 mu mvura yaguye, hari imvura yaguye usenya annexes cyangwa amazu yarafatanye n'andi, ariko investigation ziri gukorwa zagaragaje yuko amazu yubatswe yarakoreshejwe nta standard zari zubahirijwe cyangwa se building code enforcement. Ikindi cyari kimaze kugaragara cyo nuko bakoresheje poor materials. Okay, rero reka twumvikane, birabaye gutyo, birinda kuba bigahera bigitangira bikarinda birangira n'abantu bakabijyamo gute? Hagati aho inzego ziba zirihe zose zarizo zose bireba. Ubu ni ukuvuga ngo umuntu wese ushatse yikorera ibyo yishakiye, ni bya bindi navugaga, mu nyungu ze agapfunyikira abantu amazi, nuko bakigendera, ejo bikagera bityo bikagwa hejuru y'abantu. Biri hagati yacu y'abayobozi guhera hasi kugera hejuru. Kuki bibaho? Bishoboka bite? Your Excellency, ni ibyo mwarimu mutwigisha, ni ya mikoranire inzego zigiye zitandukanye, ari urwego rushinzwe kurebera enforcement ya building code, urwego rushinzwe inspection, ahise bivuye muri inspection bamaze kubona yuko habayemo poor cyangwa se batubahirije ibyasabwe, hakozwe ko kugira ngo uwo muntu ahagarikwe cyangwa se uwo muntu abiryozwe, cyangwa se wamuhaye muri icyo gihe bimaze kugaragara akamuha occupation permit kugira ngo ayo mazu ajyemo aturwemo n'abantu, urwego rwamuhaye occupation permit yo rwayimuhaye rukurikije iki, kandi ibyo bintu byose byaragaragaraga. Precisely. Ari bimaze imyaka nabyo myinshi, nimwe akakubwira uyu muntu ubwerega nabyo bigashaka yubatse ahantu hatariho. Ubwo ni urundi rugero, ndetse akubaka inzu akayirangiza, ariko ubwo muba muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri koko? Umuntu yubatse inzu ahantu hatariho, amaze imyaka 2 ayubaka, arayirangiza, ntawe urabona ngo uyu muntu aho yubaka ntawe hakwiriye kuba hubakwa. Mumbwire ukuntu bishoboka, mumbwire impamvu bitubamo. Your Excellency, ukurikije uko inzego zubatse ubundi ntabwo byakakwiye kugera kuri urwo rugero. Hari aho yubaka nk'uko mwabivugaga Your Excellency, hari inzego zihari, hari inspection team
ziri mu murenge, hari iziri mu kagari, hari iziri ku rwego rw'umujyi. nibyo nshaka kumva rero, ntabwo mbyumva njye. Mwe murabyumva nimunsobanurire. Abari hano mwese n'abari hejuru ushaka kugira ngo ambwire, ndashaka kubimenya. Nimwe bibamo, nimumbwire bishoboka bite, njye simbyumva. Kuzaba ari wowe uvuga uti ibi bintu byabaye sibyo, ntabwo byari bikwiye kuba byarabaye, nibyo ko ubivuga, ariko bimaze imyaka 2, ibikorwa bimaze imyaka 2. Umuntu yaratangiye amara imyaka 2 arangije ibyo yakoraga, hanyuma uravuze uti iyi nzu aho yubatse ntabwo ikwiriye kuba ihari. Habaye iki mu myaka 2? Habaye iki ku buryo utayibonye ngo uwo muntu ahagarikwe? Habaye iki? Mwese muba muhari nyine, inzego zose ziba zihari, guhera hasi kugera hejuru. Nimumbwire ikiba cyabaye kugira ngo bigende gutyo. Tujye tumenya ikibazo kinaremereye, kimaze imyaka 2, tubwirwe nuko kisha abantu cyangwa havuyemo ikindi kibazo nacyo kiremereye. Nimumbwire ukuntu bitubamo tukabyemera, akaba ariko tubaye gusa. Mwarangiza mukajya mu mahugurwa, n'ejo mukazayasubiramo, ariko icyo kibazo mukabana nacyo. Musobanurire. Ndetse n'ibyabaye mbere byaguye byisha abantu ntibituviremo isomo, ahubwo mu yindi myaka bikongera bikaba. Turaha. Your Excellency, biragaruka kuri cya kibazo cy'imikoranire na cya kibazo cyo guhishira no kudatanga amakuru ku gihe. Hanyuma tubaye ingwate z'ibyo ngibyo. Twibere dutyo rero, twibereho dutyo, tubyemere. None amaherezo azaba yahe? Your Excellency, no guhinduka no gufata responsibility, ariko nanone gute se muzajya mu kiliziya musenge, hari icyuma umuntu yabanyuzamo, hari urukingo, hari nimungire inama. Hari umugezi twabajyanamo tukabajandikamo, hari bamwe babatizwa babajandika mu mazi. Ni uwuhe mugezi twabatwaramo? Rwose niteguye kubaherekeza nkirwa mbajandika muri uwo mugezi. Nimumbwire ni uwuhe? Kuko tuve mu bintu bya theory by'amagambo gusa, tugomba kujya mu bikorwa, kuko ntabwo twabana. Muremera ko tudakwiriye kubana nabyo dutyo, kandi nibyo, ariko tukananirwa gutera indi ntambwe ngo tuvuge ngo bizakemuka bitya, ko bimaze imyaka, bimaze igihe. Your Excellency, ngenda bibonamo ibintu bitatu. Ikintu cya mbere ni uko hari aho tugera tukaba ntibindeba, umuntu akavuga ati ndabiharira inspector kanaka niwe ubishinzwe, ubwo akabyihorera kandi wenda biri kubaka iruhande rw'akagari, akabicaho. Ni umuyobozi w'akarere, ni umuyobozi wo muri minisiteri runaka, akabica akabireka, birabazwa kanaka. Ikindi cya kabiri mbona, Your Excellency, ni guhishira, kuko ibyo biba byavuye muri za inspection cyangwa biba byavuye muri izo raporo ziba zakozwe,
urebye nk'iyo kesi yo mu 2015 hari aho byagaragaye yuko hari inspection yari yakozwe yari yamubwiye yuko yakoresheje poor material especially steel bar yakoreshaga muri reinforcement muri concrete. Ibyo ngibyo bikagaragara ariko nyuma bigahishirwa abantu bagakomeza bakamureka bakubaka, ari nabwo haza kuvaho cya kintu cyo kuvuga ati ibyo byagaragaye, ariko wa muntu ibyo bimaze kugaragara wabibonye yabihishiriye cyane batabihishiriye, hari urwego yabigejejeho, urwo rwego ntirwafashe imyanzuro, iyo excellence kugeza kuri cya rwa rwego ya mazu bageraho bakamuha occupation permit jya gukorera muri ya mazu kandi cya kibazo cyagaragaye. Nibyo ariko rwose ibyo uvuga nibyo, ariko hari icyo ngishaka kumva ntaramwumva, ariko hari ikindi nkeka, ntabwo nari nzi ko abanyarwanda ari uko duteye. Ubundi nari nzi ko abanyarwanda banga umugayo, abanyarwanda hari ikintu mu rurimi rw'amahanga bita kuba spineless. Spineless mu kinyarwanda umuntu yabigira ati n'abantu bari aho batagira innocence, batagira n'umutima ushobora kwanga ikintu ngo uvuge ntabwo icyo gishoboka ndacyanze. Ibintu biri aho bihora bimeze nk'iki mbese icyondo, biri aho bifobagana bitagiramo akantu gakomeye wumva muri aho. Icyo mbivugira, hari ugutinya kubwira umuntu ko akora nabi kubera ko bifitemo inyungu, ariko hari no gutinya kumubwira gusa kubera ko utinya. Ntiwabwira umuntu, ntiwamureba mu maso ngo umubwire. Nicyo mvuga, ni ikintu kiri aho gifobagana, kiri aho kiri. Abanyarwanda muri aho ni ibintu kuba ndi umwe muri mwebwe birambabaza. Kubaho utyo gusa uri aho kuri umuto, nta muntu uhangara ikibi ngo cyangwa ukora ikibi ngo umubwire ati ntabwo ari byo koko. Ubu ni uko mumeze muri ibintu biri aho bitagira icyo byanga, bitagira icyo bikunze kizima, bikaba ibintu bijyana, amazi akaza akagutembana akagutwara ukagendera hejuru ukarinda aho kuroha ukaba wanapfa. Ubu ni uko mumeze mwebwe mwese muri hano abayobozi, guhera ku muto kugeza ku mukuru, n'igihugu cyanyu ubu ni uko kimeze. Muri abantu bakwicara mu cyondo ntumenye ko ari n'icyondo, ukavuga ngo ntakivamo, ntajyahagurukamo, kikababara kikagira agahinda, ukibera mu cyondo. Nuko mumeze. Ibyo uvuga nuko bimeze. Ibintu umuntu akora ikibi mukireba mukagiherekeza ninde yitwa nde? Kayihura, ni Kayihura bavuze ngo yitwa nde? Azwi ku izina cyane rya Dubai, hari ku izina rye niba ntibeshye neza Your Excellency yitwa Nsabimana Jean. Yitwa nde? Azwi ku izina rya Dubai, ariko Dubai, umuntu witwa Dubai yitwa Nsabimana Jean. akabakora n'ibyo mukajyaho hakaba uri umubwira ati wewe ubu muri ibintu bifobagana gutyo mwese society kamere ityo, umuntu akaza akabakorana
ibi bica cyangwa ibyica abanyuga, kuko ibyo uvuga wenda hari ubwo wowe utabyitaho kubera ko byahitanye abandi, ariko bikugezeho bigahitana abawe nabwo wakomeza kandi nabo bizabageraho. Iyo byabaye umuco, ntawe bitageraho. Ubwo bizagera kuri mwe namwe bibahitanira abantu, kubera ko Dubai ntawamuvugaho, ariko inshingano mufite mwafashe iziki? Wagiye Dubai akaguha akazi ugakorana nawe ukaba umukozi we. Muri abantu ubwo rega n'ubwo byarabaye, muzi n'icyabiteye, muzi n'uwabiteye, ariko nta n'utinyuka kuba yamuvuga ngo mubwire ati wowe rega ufite icyaha hano, ashwi. Ubwo na minisitiri ubwo ntabwo uzavuga kuri Dubai, kandi ni wowe uyitubwiye. Ibyo ni wowe ubizi, ni wowe ubitubwiye, ariko nawe kugira ngo uzavuge uti umuntu witwa Dubai yakoze icyaha ngo anakurikiranwe babimubaza, ashwi, nawe ubwo uzicecekera. Muri abantu yicarire, nta kindi nakora. Thank you, Excellency. Ariko ubwo murumva uko mumeze, murumva uko muteye. Hari abayobozi natumiye ngo baze hano, hari administrator w'akahe karere, ni Kicukiro, ni umudamu ugomba kuba ari hano, ari hehe? Aha, nahoraga nifuza kukubona ngo nkubaze nawe. Uribuka ubwo naje muri Kicukiro, ndi kumwe n'aba prime minister, ndi kumwe n'aba ministers n'abandi, tukaza tukabona inzu ahantu ku muhanda iri aho imaze igihe bambitse ibintu bisa nk'iby'abantu b'abasazi bambara. Urayibuka? Twari kumwe? Twari kumwe nyakubahwa minisitiri. Waraduherekeje, twari kumwe, ndabyibuka. Yego ndabyibuka nyakubahwa perezida wa repubulika. Ibyo twasize tuvuze aho ngaho urabyibuka nabyo? Yego ndabyibuka. Hanyuma nyuma y'amezi nza kongera kuhanyura, nsanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa. Nabyo urabizi? Ndabizi nyakubahwa His Excellency. Aha, ye rero ntabwo nigeze mbyumva. Ndongera mbwira prime minister, mbwira n'abandi bashinzwe, ngira ngo na minister wa infrastructure nawe wari uhari. Wari uhari cyangwa wari utaraza wowe icyo gihe? Uri mushya, ariko nabyo ntacyo bivuze, kuko uraza ugakomeza ibyo usanze bigakomeza uko bimeze, ntihagire igihinduka. Abari bahari abo ari bo bose najyanye. Meya w'umujyi wari uhari, urabyibuka nawe? Hagashira amezi nkagaruka nkasanga ahubwo n'ibyo twumvikanye bigomba gukorwa byasubiye inyuma. Ndashaka ko mubinsobanurira icyabaye. Kampere kuri wowe, uba wicaye ndaza kukubaza. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. Icya mbere na mbere turasaba imbabazi kuko habayemo gutinda
nta mbabazi nkeneye gusobanura, we nsobanura ibyo nakubajije. mukimara kubitwereka twegereye nyiri uriya mutungo yitwa Yannick, dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye byagize bite? dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye cyari cyararangiye, duti ajya gusaba ikindi aho akiboneye. uvuze ngo mwagize mute? Mwaramwegereye? Twaramuhamagaye. yavuga ibyo wavuze mbere. Twaramuhamagaye. Baramwegereye, bagiye barahendahenda, bagiye bomboka, baramwegera. Twaramuhamagaye nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dusanga icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye. Mwamuhamagaye hashize igihe kingana iki maze kubibabwira? Ntabwo byibuka. Ndabyibuka, mwadusuye ari ku cyumweru, tumuhamagara ari ku wa mbere, ariko dusanga icyangombwa cye cyararangiye. Nyuma y'iminsi mikeya icyangombwa cyararangiye, cyararengeje igihe. ubwo ninjye wabafashije rero no kubimenya ko iyo ntaza ntabwo muba mwarabimenye. nicyo twasabiye imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ariko imbabazi ni iziki? Njye nta by'imbabazi byihorere, ndashaka kugera ku bikorwa. Mwaramuhamagaye musanga icyangombwa cyararangiye, ubu icyo kibazo ni kimwe. Tumutegeka ko akivuguruza, akora extension, arabikora, yahise akibona, ntabwo byatinze. Nyuma rero ntabwo imirimo yahise isubukurwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nacyo twasabye. Wowe ikibazo cyawe ni iki? Wowe ufite nk'umuyobozi w'ikibazo cyawe ni iki? Ikibazo mfite nuko ntabikurikiranye hakiri kare. Uba nahari ariko ukorera urahaba, kurikirana ibyaho. N'ibyo umuntu yaje akagufasha akabikwereka, nabyo ntubikurikirane. Ibyanzinduye bikanzana, nkaza no nkabikwereka turi kumwe n'abayobozi bandi bose navuze, ugatinyuka ukagenda ukaryama ugasinzira gusa ukabyibagirwa. Ugatinyuka ugataha ukabyibagirwa, kugeza igihe nzongera nkabibaza, abantu bakongera bagasubirayo, koko ugatinyuka wowe ukaba ukiri hariya ukiri n'umuyobozi. Turabasaba imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Imbabazi zirampikize? Imbabazi usaba ndazivanamo iki? Ndazikoresha iki? Urazinsabye, ndaziguhaye, havuyemo iki? Haravamo iki? Haravamo ko uhinduka ukaba umuntu muzima uzagira icyo ukora, haravamo ko ndashaka ikivamo nakibuze. Ni iki? Imbabazi zo niko kazi twirirwamo, ni imbabazi gusa. Uba hariya cyangwa uba hanze? Nawe bambwiye kuriya nyiri inzu aba hanze cyangwa? Ntuyemo hariya nyakubahwa. Iki? Ntuye muri Kicukiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Wowe? Yego. Nyiri inzu we? Uriya mugabo. Urabizi niba ari n'umugabo niba ari n'umugore? Nyiri uriya mutungo nawe ni haba, aba muri Kicukiro. So mukibanira muri Kicukiro gusa, ntagire ikintu mukora. N'iyo umuntu yaje akakibereka ntagire igikorwa. Icyo uhabereye ni iki se noneho? Nk'umuyobozi uhabereye iki? Icyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ntabwo biri mu byihuta nk'uko natwe tubishaka. Ibyo mushaka simbizi, ibyo mukora cyangwa mudakora nibyo mbona, naho ibyo mushaka ntabwo nabimenya. Ibyo mushaka ubundi nkwiye kuba mbibwirwa n'ibikorwa mbona.
naho ibindi se nabibwirwa n'iki? Ibyo ushaka mu mutima wawe nabibwirwa n'iki? Meya w'umujyi wari uhari nawe, so ni njye wagombye kugusubizayo ahantu twagiye mbere. Your Excellency, uko mwabitwibukije tugezeyo twasanze. Oya, banza usubize ikibazo nkubajije. Yes sir. Nabanje kubibereka, ngomba no kugaruka kubibibutsa abari kubikora. Ubwo niko byagenze Your Excellency. Niko bikwiriye kugenda. Ntabwo ariko bikwiriye kugenda. Kubera iki ariko byagenze rero? Twarakurikiranye ariko imbaraga twashyizemo twarakurikiranye. Yes sir. Ntabwo twarakurikiranye aho wasubiyemo, aho narinze kubabwira mugasubirayo, mwari mwarakurikiranye. Twaramushatse mwari mwarakurikiranye nicyo mbaza. Mbere ntabwo twakurikiranye. Uravuga ibitari byo kubera iki? Ntabwo twakurikiranye ko munatubaza urashaka ibibazo. Nanjye hari aho byagera nkatera ibibazo buriya. Ubona mutera ibibazo abandi bantu, nanjye nshobora kubatera ibibazo. Navuga jya uvuga wabanje gutekereza. Naragenda habereka, mumara igihe mudakurikirana, ndinda kongera kubisubiramo mbwira Prime Minister bwa kabiri nyuma y'amezi. Uratinyuka ukabisimbuka gusa, ndakubaza utinyuka uvuga ngo niko byagenze. Ko byagenze gute? Kubera iki? Your Excellency, mwarabitweretse hashira amezi ageze kuri 2 koko. 8 hashize amezi 4, sinzi ukuntu bara. Hashize amezi 4. Nibyo Your Excellency, twararangaye. We are sorry for that. Kurangara birimo iki? Mu buyobozi harimo allowance yo kurangara. Ntayo tufite. Wowe buri munsi ku kintu cyose ugomba kubamo kurangara. Ntabwo ariko byakagenze Your Excellency. Twararangaye kuko bigendera iki gutyo rero? Nicyo kibazo. Kuki bigenda gutyo? Muba muri Your Excellency, aho nta n'igisobanuro twagira kuko habajemo kurangara. Muratwibutsa koko abari bwo twongera gusubirayo kugira ibyo dukora. Akazi ibyo mushinzwe ni ibiki se? Mushinzwe ibiki? Mushinzwe kurangara gusa niko kazi? Ntabwo ari byo Your Excellency. So nicara ni mu nyumvire nk'ibi, ibyo nababwiraga ni mu nyumvire nk'ibi ngibi. Mwebwe abayobozi bandi muri hano mbwira, tubinyure hejuru tuze turirimbe, muvuye mu mahugurwa dutahe. Ibi ngibi tubyihorere. Amaherezo araba yahe? Amaherezo yibaza aba yahe? Dukomeze dutya kugeza ryari? Ariko iyo mwibaza muri aho mutekereza, ariko se ko abenshi hano mwese baracyari bato, aho nahereye nyuzamo ijisho nta mukuru muri mwese. Abenshi muri mwe muri igice cy'imyaka yanjye mfite, muri za 30 aho ngaho, ubwo njye nikubye 2, 30 n'ibindi nikubye 2. Muri aho ariko nta mbaraga mugira, nta ibintu biri aho. Bikaba mu mubiri no mu mutwe, byose bikaba ibintu bihari mukabyemera.
ibibazo se igihugu gifite gihanganye nabyo, ubwo uruhare rwanyu rubaye uruhe? ubu ibintu bizajya bipfa muri aho, mwe mureba muri abantu beza batajya bagira icyo bavuga, batagira uwo babwira, batagira, haba hagize igikorwa kikaba icyaha gusa. ubu mwumva ariko niko mwaremwe, niko mwiyumvamo, nibyo mwiyumvamo muri aho gusa. mu cyongereza nibyo babivuga neza ngo neither here nor there. ntaho muri. ubu tubatungira ibyo gusa ngo ntaho muri. mbega ubuzima bupfuye ubusa. ubu intego yanyu ni ugupfusha ubusa ubuzima bwanyu. twakoze rero n'amakosa ejo bundi muri ibi bihe bishize, mwabonye ko abanyarwanda basigaye babaho bakageza mu myaka 70. mwarabibonye? ubu pe ni 70 igiye gupfa ubusa. ubu mwabyihereye abandi se bakayibaberaho. mwe mukigendera. bya bindi Kinyarwanda babyise neza ngo no kwitaba Imana. mwayitabye hakiri kare. hakaza abashaka kubaho, bashaka kugira ibyo bakora bizima. naho mwebwe ugategereza imyaka 70 kugira ngo uzayitabe ukora ubusa. wagiye kare ukigendera, ukareba gutwara imyaka y'abandi, imyaka yo kubaho. rero bayobozi muri hano, mugerageze abantu urebe ko hari ibibuze duhora dushakisha. iyo bavuze ibintu by'amikoro tuvuga amafaranga yo kugira gute, ibyo birabuze, ntibigeze ku rwego twifuza. turashakisha twajya gute, ariko namwe muribuze. muretse tugashakisha ibyo dushakisha bituruka ahandi cyangwa ku bindi bikorwa, ariko mwebwe muri aho, ariko namwe mwaribuze. umuntu yibura ate? muribura mute? ibyo bose mwebwe mukwiye gufasha abaturage aho babaho bakorera, mugakorana nabo, mukabayobora. abahinga bagahinga kijyambere, bakeza, bagasarura, aborora nuko, abacuruza, bafite inganda zishobora kugira ibyo zikora. turashaka gukora ibintu hano, turashaka gukora hano ibyanyu mwamenyereye byo guhora mwambuka imipaka no kugura ikibiriti, ukambuka umupaka ukajya kugura ikibiriti. ariko mu mutwe niyo umuntu yabagira ate ntakijyamo. ubu ushaka kwambuka imipaka, mujya kugura isabune, mujya kugura ibibiriti, ntimushobora kubikora hano. mushobora, cyangwa uwabikoze ari i Kigali ntashobore kubigeza mu turere ahandi ngo
isoko riri mu Rwanda no hafi y'imipaka, mbere na mbere ni isoko ry'u Rwanda, ry'ufite ibyo akora mu Rwanda akwiriye kubaheraho. Uranyumva icyo nshaka kuvuga? Ni isoko. Ni ukuvuga ngo wowe uri hano, umuntu uri Nyagatare, nkwiye kuba mugezaho ibyo nkora cyangwa ncuruza. Nutajyayo, nutabimugezaho, nudashaka uburyo bimugeraho, ku buryo ndetse wagira ibikorwa uhakorera cyangwa santere uhashyira itanga ibyo ukora aho ngaho, ikizavamo uwa Nyagatare azajya yambuka umupaka ajye kubigura hehe? Hakurya. Ubwo ahubwo wamuhinduye isoko ry'abandi. Nicyo bivuze. Imipaka yose uko tuyifite, niba mushaka mwe gukora ubusa mukaba isoko ry'abandi gusa, bajya gukora ikintu cyose n'amazi, ugasanga hano abantu barakora amazi, Inyange irakora amazi hano, ariko ntishobora kuyageza ku mupaka. Niho kuvuga ngo bararetse ngo abo mu mujyi gusa bari banywa ayo mazi, abandi mwishakire, bazishakira. Barambuka bajye gushaka amazi hanze atari na meza nk'ayo wowe wakoraga. Kuko niko ugize abawe bo mu gihugu cyawe. Icyo bivuze. Abacuruza, minisiteri ishinzwe ubucuruzi, mwakwigisha mute inganda n'ubucuruzi n'iki, mwigisha mute abantu, cyangwa mwibera hano mu mujyi gusa mukadamarara n'abantu bakirwariza? Ariko usibye minisiteri ibishinzwe, namwe abayobozi niko mukwiriye kuba mubyumva, ndetse byatinda mugatera igitero muri minisiteri, ukabibwira ngo hari ibintu dukeneye wari ukwiye kuba utugezaho. Hari aho igihugu gifunga nk'ibindi bihugu byose uko byagiye bifunga, waba udafite ibintu mu gihugu utegereza ibiva hanze ntibize, ubwo ingaruka zabyo ni izo ngizo murazumva. Ariko bigiye bisanga dufite ibyangombwa mu gihugu twigezaho, icyo gihe ubukana bw'icyo cyorezo buragabanuka, ntabwo buba nk'uko bwakabaye. Ariko igihe icyorezo kidahari nabwo birunguka, abahinga nsigaye mbona ngo ibijya hanze ndetse mu bihingwa bisigaye byiyongera. Ntabwo turagera aho tugera, biriyongera, ntibizabashuke ngo mubwire ngo byiyongereye ngo 200%, bagahamagaza bagakora pate, bakadutumira twese ngo tuze ko byongereye, ariko wajya gucukumbura ugasanga ni 200% z'ubusa. 200% of nothing is what? Haba hari iki? 200% by'ubusa ni iki? Ni ubusa. So muzamure abantu bakore, ariko nibura biba byagaragaye ko hari ibishoboka.
dukwiye gukora ibishoboka ntawe usaba abantu gukora ibidashoboka sibyo reka mbe ndekeye aha hanyuma ngira ngo reka mbahe break iminota 15 mwinanure hanyuma tubareke twongere ndashaka noneho njye navuze narushye ndashaka kumva ibyo muvuga namwe mumbwire asante